The general public. Ubona n'urwego rwa leta rutanga akazi ku kigero cya 93%, 7% nibyo birajya bizigamirwa ibyiciro byihariye. Muri ako 75% karajya gahabwa abana bavuka ku babyeyi bitanze mu rugamba rwo kubohora igihugu. The freedom fighters. I firmly declare that. Shimangiye bidakuka ku muntu wari wese wagize uruhare mu bwicanyi, gusenya cyangwa urugomo, ahariko hose ndamuhamiriza ko tuzamuhiga gahanwa. Abantu baraswaga nk'inyoni, abandi baratotejwa, abandi bicwaga biturutse kuri guverinoma kandi iri kubahora kubera ko bari gusaba ko itegeko ry'umurimo ryahinduka. Rero kuba itegeko ryasheshwe ntibihagije, guverinoma igomba kubyikorera ku gatwe. Now, Bangladesh had a system of about a third of government jobs. Icya mbere mubanza kumenya kuri kuba muri Bangladesh nuko guverinoma yafataga kimwe cya gatatu cy'imirimo ihari, bakayizigamira abana bavuka ku babyeyi barwanya urugamba rwo kubohora igihugu bagikuye mu buretwa bw'Abanyapakistani mu 1971. Mu 2018 guverinoma yari yarakuyeho iryo tegeko, nanone biturutse ku busabe bw'abanyeshuri bo muri kaminuza bigaragambyaga. Ariko nyuma mu kwezi gushize nibwo urukiko rwagaruye iri tegeko ruvuga ko risubijweho. Nicyo cyabaye imbarutso ya byose ruko kugira ngo abanyeshuri bo muri kaminuza bigaragambye. Ubu rero noneho icyo bari kwigaragambya bavuga n'iki? Baravuga ko noneho leta ivangura. Baravuga ko ubushomeri buri ku kigero cyo hejuru. Noneho bakanavuga ko nako kazi gakeya kabonetse bagahabu mu miryango ya bugufi ya Minisitiri w'Intebe Sheikh Hasina, ari nawe uyoboye ishyaka riri ku butegetsi. Umunyamakuru aramubaza ati, none niba bavuga ko Sheikh Hasina ariwe wikubye ibyiza by'ubutegetsi buriho, noneho ko abigaragambya bakomeje, guverinoma irakora iki? Undi ati, guverinoma igomba gukoresha amategeko akakaye mu kureba ko iby'urukiko rwategetse bitazakorwa n'ubundi, kuko guverinoma yo yafashe umwanzuro uvuga ko 93% aribyo bizajya bitangwa ku bakozi babikwiriye. Urumva ko ntacyo batakoze kuko bari bakuyeho ya 33 ivuga ko ari imyanya izigamirwa abana bavuka mu miryango yarwanya urugamba rwo kubohora igihugu. Ariko se noneho uribaza ibyabaye mu cyumweru gishize? Ibyabaye mu cyumweru gishize ni ibintu bitari byitezwe n'umuntu n'umwe. Nta nubwo bari bazi ko imyigaragambyo yagira kwa ruriya rwego. Erega ntabwo ari imyigaragambyo iri gukorwa n'abanyeshuri. Abanyeshuri yego nibo batangiye imyigaragambyo. Ariko nyuma yaho abanyeshuri benshi bamaze kwicirwa muri iriya myigaragambyo n'abandi bajemo. Kuko abantu bamaze kubona ko abanyeshuri bari kurwana n'igipolisi cyabo, nabo bavuye mu mihanda baraza. Kuko abandi bantu babonye ko abanyeshuri bari kurwana n'igipolisi cyabo, nabo basohotse mu mazu baraza. Na niyo mpamvu uri kubona mu mihanda ya Bangladesh utitaye ko bategetse guma mu rugo, ariko abanyeshuri urababona mu mihanda. Urabona abasirikare bari gushyirwa ku mihanda ahanyuranye. Urabona abasirikare boherejwe mu mihanda inyuranye y'umujyi wa Dakar. Kugeza uyu munsi abigaragambya uracyababona. Urabona ko baracyatera amabuye ku nyubako n'ibigo bya leta. N'ubundi birakwereka ko hakirimo ikibazo by'umwihariko ku buyobozi buriho. Kuko abanyeshuri icyo bari gushinja guverinoma yabo noneho nuko guverinoma nayo abanyeshuri baturuka mu miryango y'ubutegetsi buriho cyangwa inshuti zabo mu ishyaka riri ku butegetsi, nabo bari kubihishamo babereka ko bari kwigaragambya hamwe, noneho bakabica babigambiriye. Iki rero ni igihe gikomeye cyane kuri Minisitiri w'Intebe Sheikh Hasina, kabone n'ubwo igihugu cyakomeje gutera imbere mu myaka 10 kugera kuri 15 ishize. Ariko icyo urubyiruko ruri kuvuga ngo iryo terambere ryose mwagezeho ntabwo ryabaye iryo kuduha akazi. Umunyamakuru atari none mu ncamake dusoza, baravuga ko abarenga 115 bamaze kugwa muri iyi myigaragambyo. Ati kandi iyo ni imibare ihindagurika. Umunyamakuru ati yego, iyo mibare irahindagurika, ariko n'ibinyamakuru by'imbere mu gihugu iyo bikurikiye usanga imibare y'abapfuye bavuga iruta kure cyane iyo mwebwe muri kuvuga. Guha agaciro inyubako yawe bigena no kuyirimbisha bikwiye. Muhitiyemo
Trust Wall Painter. Aba ni abahanga mu kuvanga amarangi mu buryo bugezweho. Dufite imashini zivanga amarangi n'abakozi b'inzobere mu gutera amarangi. Akarusho nuko tukugira inama y'amarangi meza ukwiriye gutera ajyanye n'ibikoresho usanganwe mu nzu. Dufite kandi umwihariko wo kugira imiti ihangana na imidite igacika burundu ku nyubako yawe. Nitwe ba mbere mu gukora interior design. Urifuza igikoni kigezweho cy'imbere mu nzu? Wabasa ushaka umuntu ugukorera parafo muri design utarabona handi? Urashaka imiti yihariye ya TV stand cyangwa urifuza design ku nkuta zo mu cyumba muri salo cyangwa no hanze ku nyubako? Byose urabikorerwa na Trust Wall Painter. Turagufasha gukora design yo muri office, tunagukorera partitioning ijyanye n'igihe. Dufasha kandi abantu bifuza gutunganya ama studio, kubaka ama salon de coiffure n'ahandi. Witangwa rero dusanga dukorera mu mujyi wa Kigali rwagati mu nyubako ya TCB iruhande rwa Centenary House. Wanaduhamagara kuri 07/83/54/21. Trust Wall Painter, iwabo w'ubugeni busobanutse kandi busa neza. Urwara indwara zishingiye ku muvuduko w'amaraso, hypertension, wikanga yuko ari ibyandujwe cyangwa ibyanduye, cyangwa ukunda kugira ibibazo byo mu nda bidasobanutse. Urwara amibe cyangwa ugira ububabare mu nda bushingiye ku moko y'inzoka zitandukanye. Ugira ibibazo by'impyiko, diabete cyangwa igifu cyarakurembeje. Hari abaganga biteguye kugufasha mu kigo cyitwa African Healing Help. Abangaba bafite inkomoko muri Tanzania bagakorera no mu Rwanda. Bazwi cyane mu kuvura bakoresheje ibimera. Inkomoko y'izina Healing Help. Africa Healing Help ni abahanga muri izi ndwara, bafasha abagore bakunda kugira za infection mu myanya yabo y'ibanga. Uretse n'ibi kandi n'abajyanama bazobera iby'ubuzima. Niba hari bitagenda neza mu mubiri wawe, bagane. Muzagirana ikiganiro gishobora guhindura ubuzima bwawe. Bakorera muri East Africa yose kandi aho waburi hose ku isi bakugezaho umuti mu kanya nka ko guhumbya. Bahamagare kuri 07/83/83/68/68. Mugoroba mwiza mwebwe nshuti bakundwa bayo watch info nitwa bavuga neza Jonathan. Turagarutse nanone kuko mwabidusabye ko dukomeza kubakurikiranira ibiri kubera muri Bangladesh, igihugu kiri mu majyepfo y'Ubuhinde, igihugu gifite abaturage 170,000,000 ku buso bwa kilometero kare 148,000, kikaba igihugu kiri mu bihugu bitera imbere ukurikije ubukungu bwacyo uko bumeze. Ariko naho biri uko, ibikorwa remezo byacyo, imihanda, inyubako n'ibindi, ntabwo ibyo ngibyo bihagije kugira ngo abaturage babyo babone akazi. Icyaje gukomera nuko bashyizeho itegeko ko marivuga ko imiryango y'abana bavuka ku babyeyi bagize uruhare mu kubohora igihugu mu gihe umukimo 171 bazajya bahabwa akazi kuri 30% by'imyanya ya leta, imirimo iboneka mu bigo bya leta. Rero urukiko, inkuru igezweho kuri ubu nuko urukiko rw'ikirenga rwa Bangladesh rwategetse ko uriya tegeko riseswa. Icyakora nabonye bamwe mu bigaragambye bavuga ko ibyo bidahagije mu gihe guverinoma bitaraseswa, kubera ko n'ubundi bagiye kubyemera abantu babo barishwe nyamara bari babisabye mu buryo bw'amahoro 2018. Jire Nkusi, ku munsi wejo wiriweho? Mwiriwe neza. Ku munsi wejo twari kumwe tuganira n'abantu kugira ngo bumve iby'iyi situation iri hiraba. Mbere na mbere hari ikitwa ngo urubyiruko rwabaye successful, rwageze ku ntego yarwo. Ariko nabyo abantu bakabona ko ari imigambi y'abakuru iri kugamburuzwa n'abatoya, ibishobora gutera indi instabilité politique ejo hazaza. Ndagira ngo dufashe kuganira kuri iki kintu. Yego. Karibu rero. Yego, murakoze. Ukurikije ukuntu imyigaragambyo yatangiye, wabonaga ko ari abantu bafite ibyo baravandika. Yego. Noneho mu byo baravandikaga rero hari ya 30% yahabwaga abana bakomoka ku bantu bagize uruhare muri independence ya Bangladesh. Yego. Hanyuma rero ni ibintu byari bimaze hafi, ni itegeko ryari bimaze hafi imyaka 53. Yego. Bikaba byaraje kugaragara ko abantu bafite ubushomeri benshi mu rubyiruko noneho rwanize kaminuza rwabuze akazi, ariko kubera ko hari na 30% rutemerewe ifite abantu ihabwa, kandi rimwe na rimwe baba batapafominga neza muri universite cyangwa se mu mashuri asanzwe, nta bushobozi bafite, ariko kubera rega se ababyeyi babo bakabona ntuza, bakabona opportunite yego zirenze izabagenzi babiganye muri kaminuza. Ariko nanone hari n'ikindi kintu bari abajene basaba. Yego. Cyuko n'andi moko matoya ukwemo nk'uko Premier Ministre avukamo. Yego. Ari nabwo buri mu bantu bagize uruhare mu ihorwa rya Bangladesh.
Yego. Anayo gomba kwitabwaho akabaye included muri politics ya Bangladesh. Icyo rero urubyiruko rwakoze no gusaba ibyo byombi ariko nabonye ruri gusaba ko nabantu babo bishwe bahabwa indishyi z'akababaro ntakaba no gukurikiranwa kubishwe cyangwa se leta ikagira ukundi kundi bafasha kwako bazize kugaragaza ibitekerezo byabo bizima nyamara barigeze kubigaragaza nyine muri 2018 bose mu buryo bw'amahoro bindi rwo bisaba ku buryo bw'imbaraga yego navuga ko rero imyigaragambyo y'urubyiruko niba nta zindi outside influences zirimo irimo kugenda igera ku ntego yego kugera ku ntego by'ubwabyo si ikibazo jure kubera ko hari uwareba akabona itegeko ryari ririho ntacyo ryari ritwaye hari icyo byafashaga mu igisubizo ni igisubizo ariko ntacyo igihango mu gusirikana igihango kiriya miryango ndetse ahandi nabonye nubwo tuvuga ngo nabagize uruhare mu kurwana urugamba rwo kubohora igihugu ariko nabonye nk'umunyamakuru wa Al Jazeera uri kuri tele warakoresha ijambo ngo naba ababana bavuka ku babyeyi baguye mu rugamba rwo kubohora igihugu icyo si igihango igihugu kiba kigomba kugirana nabo bana yego kigomba kubafasha nk'imiryango nk'uko n'abandi bantu bose bafashwa yego bagahabwa special needs zihariye ariko zituma wenda nabo bakomera bakabamo abantu bagize ariko none kuvuga ngo talent purusa y'imyanyuzayo baha muri leta leta ntabwo ireba ku muntu umwe bwana Jonathan yego leta bari abantu bose yugwa bari cy'abantu bose yuvuze ngo talent purusa ndayivanamo nyabantu runaka yego hari ukuntu birebeka gusa uvuze atena ndajya mba inzu mbaho gutura n'iki wenda mbishyuriye amashuri ibyo n'ibintu byumvikana ariko none nabyo bigomba kurwa bikagera igihe runaka bikagera gute abantu wenda bamaze kwibaka kuko uko mpamyendeye imiryango yari imeze muri 71 itegeko rijyaho ntabwo ariko muri 2024 imeze yego none ufasha n'imyaka 53 abantu bahabwa izo facilitation byanga bikunda hari n'abakagombye kubafasha abandi sinumva rero ko muri imyaka 53 abantu bagakwiye kuba bahabwa ubufasha ahubwo bakaba baragize no kurwa ubufasha abandi bantu noneho bari muri ntuzabo none ku buryo itegeko rivugururwa nk'uko bagiye bivugurura bakongeramo abafite ubumuga n'abagore n'iki byose n'abandi bantu bose bakaba byarabagezeho ku buryo tutari gukunda sikandari iva mu moko yandi avuga ngo ntabwo twahawe ibi ikintu twabaye bashomere kubera ko aba bantu 60% ihabwaga aba ngaba yego gusa ariko nanone hari ikintu cyo kwibazwa nanone gikomeye yego kuvanga itegeko rirasheshwe cyangwa se umushinga urahagaze bivuze ko abantu bari muri iyo myanya bahawe imyanya bazayivanwamo cyangwa wenda bazayigumamo bihagaze guhera ku itariki runaka aho nari ikibazo yego ese andi moko yo muri Bangladesh bigaragara ko atahawe uburenganzira bwo kwinjoyinga politics hariya no kuyijyamo no gufata ibyemezo no kugira uruhare muri gahunda za leta ya Bangladesh yari nawe yaremerewe kuza mu kibuga agahabwa imyanya akagira abaruperezanta ku buryo igihugu kibe cy'abantu bose kuruta uko kibe cy'abantu nakatare kamarade baharaniye independence hariya niho hari ikibazo ariko navuga ko gukora itegeko ni intambwe ya mbere yego biragabanya pression ariko nanone birasaba ko n'ibindi rubyiruko rusaba bigomba nabyo gushyirwa mu bikorwa cyokora nanone byaba na ngombwa bagiye mu myanya bigaragara ko nta bushobozi bafite bwo kuyijyamo bakaba bashakirwa indi myanya bashoboye ariko nanone iyo myanya igahabwa abantu bayishoboye kugira ngo babashe gukomeza guteza imbere igihugu kuko buriya reka tuvuge ikintu kimwe yego buriya abantu barasaza cyangwa se bashobora no gupfa ariko igihugu kikigumaho yego kugira ngo rege igihugu kigumaho nuko kigomba kuba cyarubukiye ku misingi ikomeye izatuma n'ibindi biragano biri inyuma biza bisanga hari ibyubatswe bagakomerezaho yego niba rero warakoresha abantu badafite ubushobozi byanga bikunda zakubakira ibintu bitari stable yego niba kubakira ibintu bitari stable hazaza aho igihugu cyawe zaba ari mu mazi ariko ariko mbivuga yego aribyo bari abantu bakwiye kurebaho bakamenya ngo ko abantu barakoze ababyeyi babo barakoze baritanze ariko nanone dukeneye kubaka igihugu kizagira imisingi iva mu bantu bose nk'uko bose batuye igihugu izanabara imisingi ikomeye izatuma igihugu gikomeza kubona nyuma y'uko twe tutagihari yego kugira ngo bikundire nuko bazana icyo kintu kwa cya inclusive politics bagatanga meritocracy ku bantu bose
ability umuntu akaba ari gukora kurenza kuvuga legacy y'umubyeyi we. Gusa ariko hagati aho wenda tukiri muri ibyo nabonye no mu baturanyi hari Jane Zedia iri mu Kigumbwa mu Majyaruguru. Batumyeho ubutegetsi bwa Kampala ko ari ku itariki 26 ndetse banandikira igipolisi bagisaba audience kugira ngo bazabe bacungiye umutekano kubera ko ngo itegeko nshinga ryabo ribemerera gukora imyigaragambyo mu mahoro. Ariko nabonye ijambo Perezida Museveni yababwiye message yabahaye, urumva ko irabatera ubwoba mukuntu. Biriya ni diversion, ntabwo ari byo, ntabwo bazakora imyigaragambyo mu buryo bwa muri Pacifique. Diversion gute? Impamvu ari diversion, abantu bibuka ikintu cyitwa people power. Cyahehe? Cyazanywe no bita Robert Chaguranya cyangwa se Robert Chaguranya. Ese burya numvaga abana b'Ubugande bari kugisubira, ndakuba bo muri Kenya bagisubiramo nkagira ngo na kabo badukanye. Reka. Yego. Iriya ni ntuza ya Uganda, ni ntuza ya Uganda yazanywe n'uwo mutipe. Yego. Mukuri rero iyo Bobi Wine yakoresheje imyigaragambyo, Bobi Wine ni public figure, n'umuhanzi akaba n'umudepite. Sinzi niba uzabona umuntu umuhanzi asohora clip video y'indirimbo yambaye deshire, rero ukabona deshire abantu bose bazambaye. Yego. Iyo bigeze rero muri aba jenize duvuga mu bindi, ku buryo nk'imyigaragambyo cyitwa people power, abantu bari bambaye ingofero z'umutuku. Yego. Ese ziriya ngofero zituruka ku kiko mbona ahantu hose n'abantu. Emerutse kubona ahantu umugore w'umunyazimbabwe ujya umukurikira cyane ni umupanafurike, ubona uri kurwana urugamba rurenzure imbaraga bagatekereje ku mugore muri politike, yitwa Chihombori Kwawo, ni umudokteri wahoze ari ambasaderi wa New African New York muri Roni, aza kwirukanwa na uyu nguyu wasimbuwe na n'uyu munyacadi uri kurangiza manda. Mahamati Mustafa Mahamati. Uwo Musa Faki Mahamati niwe wamwirukanye mu 2017 kubera ko yakoranije inama muri Amerika y'aba Black People, arababwira ati nubwo mwirwa mwijunditse ngo Nkosazana Dlamini-Zuma, urakoze cyane. Niwe wamwirukanye kubera abitegetswe na Amerika, kubera ijambo yavugiye muri Amerika ari kubabwira ati nubwo mwicara hano bwa mbere mukagira haryo kuvuga ngo muri Abanyamerika Black American Black People, ariko mujye mwibuka ko musangiye umubabaro n'abirabura bo ku mugabane wa Afurika. Iryo jambo rero Amerika yari yaryumvishemo nko kubaca mu ibice yitakira itege isaba ko in New African mwirukana. Uyu mugore nawe rero njya mubona ibiganiro byinshi yitabira, ejo bundi yavuye kwa Traore aba yafunze yambaye n'irya ngofero rwose yayihengetse gutya ku buryo ubona ingofero y'umutuku. Ujya ubona na Marema niyo yambara irya ngofero ituruka gutya. Iriya ngofero ni ntuza ni sinyari ya Faransa, ni nka ya nyuguti ya Zedi nakubwiraga iboneka ku ifaro ry'Abarusiya. Okay. Ni sinye guhangana ni nugaragaza ko abantu bari ku rugamba. Aha, urubyiruko rw'Ubugande rero Museveni warababwira ati niba mushaka kwigaragambya mujye na kasero ku cyumweru cyangwa muri weekend mu wundi munsi, abantu ari bakeya mu muhanda mutazagira ibyo mwangiza, mwicare muganire tumenye ibyo mushaka, ariko mu muhanda don't joke with fire. Niko yababwiye, don't joke with fire. Ntabwo bishoboka igitwa people power. Yego. Imyigaragambyo yabiba. Yego. Batwikaga amapine uri kumva y'imodokari. Yego. Umuntu ufite restaurant ufite ucuruza farumasi ntashobora gucuruza. Rero Uganda yigeze gabwe bitero by'iterabwoba mu 2010, abantu byibuke neza byahitanye abantu 76 i Kampala. Yego. Ni Uganda ihore yanganye na ADF naro. Yego. Uzi igihe Museveni yimagaye niyo mu Faransa ukuntu byagenze bamugabye igitero cy'iterabwoba ku kigo cy'amashuri. Biriya byose ni ibintu ariko nesa nka generali. Yego. Ku buryo ntabwo ashobora kubica amazi ku rwego nk'urw'uriya musiviri wundi we. Ruto. Uturanyeho. Yego. Yababwiye ati mu bundi mperuka gufungwa muri 56. Icyo gihe yari yonesheje. Yise aramubwira ati rero mwana wawe ujya kwitaba kuko umuturanyi twoneshereje yandeze kandi niwe witaba. Ngageze urukiko rutegeka ko rumukubita iminyafi ijana. Yavuze wumvise ari iyo nkuru yabanje aravuga ati nicyo gihe mperuka gufungurwa ariko ahita aricamo, ariko ku buryo wumva ari kubwira abantu ati
ati kuri inshura nasubira muri gereza muramutse munzanye ibya Genzede je reka twisubireho hari ninde shura bigeze bamufunga yafunzwe n'abantu babana muri UPC UPC nabahe yafunzwe n'abantu bari mu gisirikare cya Obote ariko byagaga kare gutegura resistance nyine kwigumura nyine okay ahantu bitakireka yafunzwe n'abasirikare ba Obote His Excellency na force yari mu His Excellency na Fand Fred na muri umuntu yari musare ne waje kumuhora cyaje moza yari afite imyaka 6 okay eh bodi ndi shaka na kano kaba kanyuze mu nyine yakoko wenda yumisa atakaganira mu bana eh none se Jure yego dusubiye muri Bangladesh mm uru rugiruko rwiga muri kaminuza rurasaba ko mbere na mbere ibinyamakuru nka za Al Jazeera inyamakuru nka Al Jazeera baravuga ngo insinzi ya mbere y'urubyiruko rwa Bangladesh rwayigezeho kuko itegeko urukiko rw'ikirenga rwa Bangladesh bayigezeho baravuga ngo Bangladesh is top court scared back a controversial job quota system in partial victory Partial victory insinzi y'igice for student protesters after a week of deadly demonstrations ariko nkaho bidahagije abanyeshuri bakomeje ndabona n'umundi mu nkuru ziri zigezweho zicyandika ubu none mu binyamakuru za BBC Sky Al Jazeera baravuga ngo n'ubundi ntabwo tuzarekeraho manifestation irakomeje iyi ntabwo ari agasomborotso baba bashaka noneho nibyo muri Kenya bakoze no kuvuga ngo barashaka ko nabwo ngo iriya ni ingingo imwe iriya nicyo kita focal point yego ariko hari n'izina hari inkuru ni hari inclusive politics yego yandi ma tribunal agomba kuzama hari yego hari harukurwanya icyo nakwita nka ruswa nayo nabo nyishije buri amudamu yego hari ibintu byinshi biri kumushinjwa kuburyo kiri yandi cyo kigomba gutuma n'ibi byose bikemuka byanga bikonda no guhimpoza amarira bari abantu bageze niba ari ibintu byonyine bishobora kugira gutumira ntuzihagarara yego nagerageje kureba ku mbuga nkoranyambaga ariko abanya Bangladesh nabonye mu byo bari mu magambo asubiyemo cyane bari gukoresha na magambo atatu nafashe ariyo nagiraga ngo nyagusangize wenda twumve niba atari umwanduranyo wundi barimo amagambo atatu ari kugaruka mu kanwa kabo okay amagambo atatu ari kugaruka mu kanwa kabo irya mbere ni step down dictator Hasina Hasina ni nuri ya mu premier ministre y'umubyeyi bafite madame Sheikh Hasina bagomba kumushyira hasi ijambo bari gusubiramo bose ni hashtag nk'imwe ya Ruto bavuga ngo Ruto must go abona bo barakoresha hashtag ya step down dictator Hasina irindi jambo bari gukoresha ni it is not more job quota protest anymore ntabwo tukiri kwigaragambiriza ari rategeko ry'umurimo rigena ko kimwe cya gatatu cy'imirimo iboneka muri Bangladesh ihabwa imiryango y'abagize uruhare mu rugamba rwo kubohora igihugu people of Bangladesh want Sheikh Hasin to remove from power abaturage ba Bangladesh barifuza ko Hasina ava ku butegetsi abande bakavuga ngo they killed our brother cyangwa they killed us we don't want this government ayo niyo magambo yasubiwemo cyakora akaba na commentaire yindi na reservinze twakoresha baravuga ngo the old lady should go uyu mukecuru agomba kugenda she had enough of her position and abuse of power yagize umwanya uhagije wo kuba yakora ibihagije ku butegetsi ariko yabufashe nabi The students in Bangladesh say it is not just about the quota movement. Abaturage ba abanyeshuri ba Bangladesh ubu ngubu turi kuvuga ngo abanyeshuri nibo bivuga ntabwo ubu ngubu ikituraje inshinga ari uko iyo mirimo kimwe cya gatatu mwageneraga aba imiryango yaba abakomoka ku miryango yabaguye mu rugamba rwo kubohora igihugu yavaho ahubwo bakavuga ngo
who will take responsibility for the atrocity the government has inflicted on our students? Ninduza aryozwa be abacu biciwe muri iyi myigaragambyo and the lives that have been lost. Ninduza aryozwa abiciwe muri iyi myigaragambyo. So the government wants the resignation of all those who were involved in the sector, and they should be brought under the law. Abanyeshuri barifuza yego abanyeshuri barifuza ko guverinoma iseswa yegura nabagize uruhare mu kutwikira abantu bakaza ahagaragara imbere y'amategeko akabibaryoza bakajyamo nkayo ngo byo muri cyane nakubwiraga yego abantu bisha bigaragambye bagomba kugiranwa kugira ngo ubundi mu cyo twita unity and reconciliation yego cyangwa se muri conflict resolution yego haruka bakoze ibyaha cyangwa se abakoze bakoreye ibyaha abandi bagomba kubanza kugira ngo munyiko bakaboneshwa kubyo bakoze noneho bakaboneshwa n'abandi bantu kandi batigeze bagaragara muri iyo ntuza muri iyo vague cyangwa se muri iyo kao yego ariko kweguza guverinoma nanone nabyo simbibonamo solution kubera iki ntabwo buriya hari ibintu baravuga ku butegetsi bumaze imyaka 15 butabandira n'abaturage neza ariko nanone ntabwo yego reka tureke kureba ishusho mu ishusho y'igihugu cya Bangladesh yee ku munwa w'icupa cyane kuruta uko turayirebera mu ndiba yacyo yego uko bimeze nubwo bari abantu twabuze kubabwa Trump plus ariko hari akamaro bagize ku gihugu yego so mu by'ukuri rero ushobora kurebamo bakora nabi akaba ari bwendo bara muri sisiteme yego ariko kuba mu sisiteme yose urayisenya nta kindi kintu ufite isimbuza biragoye yego ari na mpamvu nk'ubu muri Kenya ruto akaba yaragiye ariko reba undi muntu wasigira Kenya ninde yego Kenya ta ntabwo yemere kugaruka kwa komanda ze zararangiye yego sibyo none se urayo umuntu w'umurakare nka Odinga urayihase nwango hari igihe urebe ukabona mu byukuri pe umuntu ashobora kuba yenda kora ariko nanone kuba ngo uramwegura nta yindi alternative ufite nabyo biragoye yego kugira ngo ufate umuntu w'umujene nanone urakaye wagiye mu myigaragambyo yenda akayobora abandi muri manifestation ngo umubwire ngo nafate igihugu akibure nka Bangladesh ushobora kubona yishe abandi bose batumye atabona opportunity zitabona akazi Odinga aherutse kuvuga aravuga ngo Ruto goes then what rugo murashaka ko rutagenda harakurikira hiki Ruto may go then Kachagua takes over implementing bad policies Ruto ashobora kugenda agasimburwa na Gachagua akaza noneho ashyira ibyemezo byari byarafashwe mbere abishyira mu bikorwa ariko akabishyira mu bikorwa nabi Ruto can also say I'm tired let the military generals take over. Ruto nawe ashobora kuvuga ati nta kibazo reka ngende. Noneho abasirikare bagafata ubutegetsi. Then the country begins to go through what Egypt went through after the Tahrir Square. Noneho abasirikare bafata ubutegetsi igihugu kigatangira kujya mu kangara tete nk'aka Egypt yagiyemo Misiri mu gihe cya Tahrir. Ruto must go cannot be the end. Kuvuga ngo Ruto nagende ntabwo aricyo cyakabaye igisubizo cyenye ukeneye. It is at time of crisis like this that country needs to talk. Mu gihe cy'amage nk'iki ngiki gihugu mu gihe cy'ibibazo nk'ibi cyenye rimo igihugu kiba gikeneye kwicarana nabe n'igihugu bakaganira. It is a time to politiko dialogue niyo muno umuti wabira ibintu byose atariko ntabwo ibindi kubivugira kugira kubwo gukunda Ruto I'm not doing this to save Ruto just we are doing this to save Kenya ntabwo turi kubikora kubwo kurengera Ruto turabikora kubwo kurengera Kenya nibyo nakugaya buriya igihugu kirakomeye abantu barasaza ariko igihugu kiba kizaguma yego kugira ngo kigume rero cyaba kigomba gupfa gifite imisingi runaka yibuzwa kandi ikomeye itajegajega nubwo wenda yaba yarotswe n'abantu bafite nuza kamere zitandukanye yego ariko bose bahurize ku kuba igihugu ari icyabo yego rero guhita uvuga ngo urasenya ibintu byose byari biriho wongera utangire ubundi bushya biragorana
Yego. Biragorana aka kanya buriya nubwo no muri Amerika tubona wenda aribo bivuga nk'abantu nk'ababyeyi ba demokarasi. Yego. Ariko muri Amerika Amerika iyoborwa na system cyane kuruta uko iyoborwa n'umuntu ugiye kubutegetse. Yego. Niyo mpamvu badatera ubwoba no kubwira Biden ngo niyicare hasi. Nagwa nk'urugero. Nk'ubu Biden yatangije intambara ku Burusiya. Yego. Uretse ko nabyo nabonye bigenda bifata indi ntera. Ejo Anthony Blinken yabwiraga abantu ko inkunga bahwa Ukraine ishobora guhagarara Trump najya ariko urumva ko imvugo ya Blinken iracamarenga ko Trump kuza ku butegetsi ibyo byamaze kugera muri 50%. Ariko buri aje yaza asoza iriya ntambara mu gihe undi yayitangije kwa ko banga ko umuperezida we yazagenera igisabo cyo kuba aratangije intambara ikamutsinda akayisoza. Yego. Ariko ntabwo bagira ngo ubone byagize gusa ikigorana bagira ukuntu badekuvura amakosa y'abagenzi babo. Ntabwo batuma ajya hanze muri Repubulika ngo abantu bayamenye. Yego. So rero amakosa abantu bashobora kwigira bagakora ibintu bizima yego bigiye ku makosa akozwe n'abandi. Yego. Ariko none kugira ngo uhite ufata umuntu wakuriya udafite ntuzi udasobanukiye politiki umuzana umuhita umushyiramo hari igihe ashobora guhita akora amakosa cyane amakosa ashobora kuzatuma n'igihugu gihora mu ndyane zidashira. Ariko ubundi uru rubyiruko rusaba ko guverinoma ziseswa rwo bayisheshe rwo rufite umuntu ruba rwazigamye uhita ko akaba nibura nka biriya byo muri Senegal nicyo turimo kuvuganya cyangwa wenda muri Burkina Faso. Yego. Uretse kubona na Burkina Faso nabo baracyafitemo ikintu kigisa n'iritije ukuntu kuko buriya Burkina Faso na Senegal na Mali. Yego. Bari mu bantu ushobora gusanga uteranije population yabo iri mu Bufaransa ishobora kubika abagabo muri 12.2 million. Kandi abantu bose bafite nationalité France ariko bavuka muri biriya bihugu. Yego. Barize bashobora kugaruka bateza imbere ibihugu biriya bihugu ariko nibo bantu ba mbere bavuga nabi iki nibo bantu ba mbere bavuga neza iki Bufaransa bakavuga nabi bariya abantu bari ku butegetsi. Yego. Ku buryo niba nabo bakwirukana Bufaransa habayemo akantu gasa na ereri bari bafite ukuntu bashobora kugenda babwegezayo gake gake ariko nabo abantu bakabiyegereza bakaza bakabasangiza kuri ntuza kuri ubumenyi bafite none bakabukoresha mu guteza imbere sekiteri zabo za ekonomi zitandukanye ndetse n'ubundi buzima butandukanye wenda nyuma bakirukana Abafaransa finaramo. Yego. Kuko bari abantu bari muri France bashaka kumutegura akaza agasimbura umuntu muri Afurika bakuriya bafashe Makisari bakamuvana muri FMI niba atari Banki Mondiali akaza akayobora Senegal. Ese niyo bari bamukuye? Niba bari bamukuye nyine. Yego rata. Kandi akaza agakora mu nyungu zabo. Niyo mpamvu nejo bundi arangije ubutegetsi bahise bamusubizayo. Yego. Hey. Nuko umushimira. Nuko umwitura ahubwo. Eh, kuruta uko ushobora gufata umuntu uraho ubuyahanura ko udafite na experience muri career partie ukamuzana akamuhereza ibintu. Akaza akavangavanga ibintu. Jire. Yego. Ndagira nkubwire ko inkuru uyu munsi nafashe kanya ko gusoma ari article ya The Africa Report, Bloomberg na The Economist. Yo yari ifite titre igaragaza ko titre y'iyi nkuru yavugaga ngo The Gen Z the movement starts to spread across Africa. Imyigaragambyo y'urubyiruko rw'ikiragano cya Gen Z irimo irakwira ku mugabane wa Afurika. Yari tikre yanyerekaga ibihugu nka Malawi yavumbuye hakiri kare ko abagenizade bari gutegura imyigaragambyo ku itariki 10 bayiburizamo ya Uganda yo ku itariki 23. Urabona niba wumva Uganda Perezida Museveni uko ari kubivuga urabona ko aracama biragoye ko imyigaragambyo yaba ikibaye ntabwo bazatumiba kandi ni nabo abantu bazahitabira bashagura n'ibibazo. Kimwe nuko iradira byo kwa Museveni hari nababonye ko kariya Museveni ashobora kugategura mu rwego rwo kugira ngo niba hari n'uwari uri kubirota izo nzozi mbi zimubwiremo azisibi mu mutwe. Reka nkubwire ikintu kimwe. Uganda iramutse inabaye ishobora kuba hagati yabo twita MK Movement na People Power. Yego. Kandi MK Movement afite power cyane kuruta People Power. Yego. So abantu Uganda barateguye ku rwego udashaka kwiyumvisha. Okay. Noneho ntabwo ushobora kubona abantu bagiye hamwe kuriya mu muhanda.
ikindi cya kabiri nshaka wenda kongeraho Uganda yigize igira abaperezida 9 mu myaka 10 yego iki kindi sinzi ndacyumva neza hafa mu perezida mu mwaka umwe eh ntabwo rero iyo sako perezida Museveni ashaka kwemera ko Uganda isubira So Zimbabwe naho inkuru yambwiraga ko naho bateguraga imyigaragambyo hafi mu kwezi kwa naho bateguraga imyigaragambyo nibyo ndabona ukwezi niko batanyerekaga Ntabwo bizakunda za NPF kiri ku butegetsi Kubera iki Nushaka yenda safata mwaye tugiye kuri geopolitique ya Zimbabwe umenye Zimbabwe icyaricyo Nyuri hari abantu bo bitaba abandebere Yego. Bavuka mu mugabo bita Joshua Nkomo. Yego. Eh nabantu bashatse Joshua Nkomo yigumuye ku butegetsi bwa mugabe, mugabo ari premier ministre. Mujyubuke mu gara cyarafina za 80 gutyo. Yego. Mugabe ikintu yese apanga, mugabo avuka muri ntuza muri tribune yitwa Shona. Yego. Niyo majority ndikaba minority. Mhm. Ariko ba mugabe yasanga operation yitwa gukura hundi. Mhm. Gukura hundi wenda nirange bantu. Umukinyarwanda ushaka kubyumva ka operation yo kwigiza y'umuntu bisanzwe. Yego. Ariko nuko mwica. Yego. Muri rurimi rwabo. Yego. Ubwigishona. Nango abitwa bashona barapfuye bohereje division special yo kwica buri muntu wese wigaragambije yabatse bakeka ko ashaka kuzambura kayihaya ko kwigaragambya. Mhm. Nawe yavuye ku butegetsi mugabe bavuga ko yenda bazayimukurikira uwitwa Munangagwa araciceka yego na Munangagwa ikintu yatangira ikintu kitwa unit and reconciliation kuko yari umwe mu nimwe niho bamuhimbiye akazina ka krokodile yego yari umwe mu bantu barabasirikare icyo gihe baranafite power muri za NPF yego yero yenoze manifestation ya Genesis yashoka za NPF takiri ku butegetsi hariye njye cyo nakubwira okay Igihugu cya Nigeria naho ngo urubyiruko rurahamagara na kumbuga nkoranyambaga narwo rurabikora ngo rujye mu myigaragambyo icyo bise nationwide protest to defend Nigeria muri Nigeria birashoboka igihe abongereza bashobora kuba bashyikiye cyangwa abanyamerika imyigaragambyo barayitegura mu kwa munani niba taramireka cyangwa abongereza ibyo ntibishobora gukemuka uko petrole ya Nigeria icukurwa na kampani bita Shell y'abongereza yego Amerika iri mu gabo kwara muri kaduna kugira ngo idestabilize izibe petrol yayo ikoresha indege zayo zabaga muri Sahel. Yego. Ntabwo rero muri Nigeria bishoboka. Okay. Eh bari Sanchez nkwazi zikwereka ko ibintu bishoboka. Cyokora nanone. Yego. Buriya umbwiye kwena nko muri Chad biri iri kuza ubwo nagwantu zo ko hari aba gene bitwa abatransformateri. Mm. Bariho ndiye cyadebit yego no nabantu ubona bari bafite ntuza muvuma yabo yihariye yo kuzamura ntuza Chad kuruta ikindi gihe cyose cyabayeho okay Gambia naho bayiteguraga ku itariki 9 z'ukwezi kwa 7 ubwo neje ubundi hashize ariko naho urwego rw'ubutasi rubimenya hakiri kare noneho iyi myigaragambyo bayikuramo abigaragambyaga bari gutaka ko hari ruswa bari gutaka ko harimo bongeje n'umushahara n'abakozi bongereye abakozi mu ndege ishinga amategeko ndetse no mu nzego z'ubutabera ariko bakabona ko ibyo ngibyo bizazamura imishahara yabo kandi bishobora gutuma igiciro cy'ubuzima bwabo gikomera yego so iyi nkuru rero wenda tunasoza iyi ndwara abategetsi ba Afrika barayibonera umuti umuti hari n'umwe narakubwiye ni ugufata urugiroko rukaba include muri politiki cyakirikare yego none rukamenya ubuzima bw'igihugu ibyemezo bifatwa rukaba prioritaire nkuko abantu bakuru bahamwe ijambo kubitanga ibitekerezo yego none urwamara kubitanga ibitekerezo ni ikintu ukorwa rubyumva bagafata ibyemezo bashingiye kuri wishize y'ikirugiroko byonye yego ko 70% rw'urubyiruko rwa population y'iza Afrika no rubyiruko yego bisaba rero kubwo ni byemezo bifatwa 70% bigomba kuba biri in favor y'urubyiruko rwa Afrika yego njye nyibye okay Jire reka tugushimire rero murakoze cyane nanyi ndabashimiye yego cyane nitwebwe bo gushimira Jire Nkusi yego eh
namwe mwadukurikiraga muri iki kiganiro reka uyu munsi twe kubafata umwanya muri tuganira kuko yari suite gusa kuko ibera muri Bangladesh turi kubakurikiranira naho ndabonye amavomo y'amakuru nka za Al Jazeera bubafite y'umunyamakuru kuri tele mbibutse ko niterigoye kubera ko communication bayihagaritse internet bayikubye telefone kuhamagara bakubye nari nkiri gushakisha ama connection ngo ndebe ko nabona abanyarwanda bari yo kugira ngo tuvugane batubwire uko situation imeze burya ubwonko bwacu ntabwo bwuzura ndetse kuvuga ngo ibyumba by'ubwonko bwacu biruzura tukaburaho tubibika foke tumenya ibiri kuri gisi kugira ngo tubashe kubyumva uko bimeze kandi nka iwacu mfa turabibafasha ariko turavugana dutese connection wapi bayikatinze hamwe na hamwe amashanyarazi bayakuyeho hamwe na hamwe internet bayikuyeho iminara guhamagara bisanzwe babikuyeho byose mu mugambi wo kugira ngo urubyiruko ruri kwisuganyiriza kuri telefone bare ko baruci intege icyarimwe no kuba biri gusa naho byoroha ukabona birongeye birakuze urumva ubu uyu munsi urubyiruko ruri kwikomanga mu gatuza uko rwumva ko rwesheje agahigo kubera ko kabone nubwo leta yohereje igipolisi kikaza mu muhanda kikabarasa Sheikh Hasina Prime Minister wa Bangladesh agatanga itegeko ry'uko bari burase mu banyeshuri bigaragambya bagategeka kuvrofe ngo imihanda abanyeshuri batahe bajye mu ngo tagira umuntu n'umutarabuka mu mugi wa Dhaka wa Dhaka murwa mukuru the capital city wa ya Bangladesh ariko abanyeshuri baravuga ngo ibyo ntibihagije n'ubundi tuzaza kandi ntabwo hari kuza bo bonyine ahubwo hari kuza nabandi bavuga ko bari ku ruhande rwabo banyeshuri kuko nabo babyumva mu karengane kuba imirimo gutangwa muri Bangladesh ari imirimo ku myanya mu bigo bya leta 30% by'akazi kaboneka muri leta bari kugaha abana bavuka mu miryango y'ababyeyi barwanya urugamba urwo kubohora igihugu ibyo bigatuma rero igira abakozi badashoboye bari incompetent ngende kuri statistique z'ibiboneka hariya muri Bangladesh nikitwa Bangladesh's quota system reserve more than half of well paid civil service posts for specific groups including children of fighters in the country in year 1971 war of the independence from Pakistan totaling hundreds of thousands of government jobs no kuvuga ko imirimo ibarirwa mu bihumbi by'ibigo bya mu bigo bya leta bya Bangladesh bayizigamira abana bavuka mu miryango yarwanya urugamba rwo kubohora igihugu mu 1971 itegeko rivuga ko 30% by'akazi kaboneka mu bigo bya leta gahabwa abana bavuka mu miryango abana bavuka ku babyeyi barwanya urugamba rwo kubohora igihugu 10% bakayiha backward district babandi babaturuka hirya 10% rindi bakariha abagore 5% bakayiha minorities babandi bo muri ya miryango ubundi dakunze kwiga yigirira ibindi bibazo bindi dakunda ku 5% rimwe ku ijana it is reserved for physical challenged people aba ni babaturage bafite ubumuga bw'ingingo bafite ubumuga nyine ariko ubushobora kugira icyo bukora kamemo 44% niyo yonyine iri reserved based on merit niyo yonyine akazi gatangwa hagendeye ku kuba ufite ubushobozi capacity intellectual yawe niba ushobora kuza mu kizamini wicare mu kizamini ukore ahandi ubushobozi bwawe bari bwo buza kugutambutsa ibyo biri muri Bangladesh ariko rero ikitegeko giciyemo ariko urubyiruko n'ubundi birasa nkaho rutanyuzwe bya bindi abasesenguzi bacu bari kutubwira bati nanone nibakomeza kurwana intambara bashobora guteza ikindi umuntu atamye icyo ari cyo kandi tutamenye igaruro